Nshuti mukunzi w'ijambo ry'Imana, uyu munsi tugwaye ikaze mu kiganiro ubwiru bwa Bibiliya. Turakugezaho ibintu 11 umuvuga butumwa w'ijambo ry'Imana yakwirinda akwiye kwitwararikamo kugira ngo ubutumwa bwiza butabe inkomyi ndetse na watagayika, bityo bikaba byatanga umusaruro utari witezwe biturutse ku myitwarire ye. Uwigisha ijambo ry'Imana agomba kwitwararika muri ibi bintu 11 tugiye kukubwira. Ikintu cya mbere, umuvuga butumwa mwiza agomba kwirinda kuvangavanga indimi. Iki ni ikintu gikunze kugaragara, ukumva mu kanya Ikinyarwanda mu wundi mwanya, Igifaransa mu wundi, Icyongereza mu wundi, Igiswahili, bityo bityo. Mu kugaragariza abakristo ko waminuje mu ndimi, hitamo ururimi rukoroheye ruba ari rugukoresha gusa. Nunatira irindi jambo mu rundi rurimi, biba byiza ubanje kwisegura, kuko biba byiza iyo uje no kurisobanura nyuma ukaritanga uko rivuga muri urwo rurimi rundi. Iyo bitagenze bityo, ibi biyobya abantu bakumva, ndetse rimwe na rimwe bakakwita umwiyemezi, umwirasi n'umunenganenzi. Hari nubwo abazi urwo rurimi neza bakugaya bakanaguseka. Ururimi ntabwo ari ikimenyetso. Ugomba kumenya ko ururimi atari ikimenyetso cyerekana umunyabwenge cyangwa se umukire, n'igikoresho cy'itumanaho cyakorohereza nyakuvugana, nyakubwirwa. Ni byiza ko wakwitwararika muri iki kintu cya mbere. Ikintu cya kabiri, irinde gukora ibintu bituma abantu bareka kumva ibyo uvuga bagatangira kureba ibyo ukora. Urugero, urimo urakinisha amarinete cyangwa se amataratara buri kanya uyambara uyakuramo, urimo urimyira, urimo urakoresha agatambaro ufite wihanagura ibyuzwe, urimo urahekenya ibintu runaka, uracira hasi, urayura buri kanya, urimo urabwiriza. Kwishimagura ku mubiri, kutabafunze neza ibifungo by'ishati yawe cyangwa si pantalo, umukandara urereta, imisatsi idasokoje, makeup uzireba hubrikanya, igenzure mbere yo kujya imbere y'abantu. Byaba byiza wigenzuye imbere yo kujya imbere y'abantu. Ikintu cya gatatu, iga gukoresha indangururamajwi neza, microphone cyangwa se microphone. Ugomba kumenya aho bayifatira, kuko iyo icometse ku munwa ntacyo abantu bumva urusaku gusa. Ikindi ukanamenya ko iyo ufite iyo ndangururamajwi habaho kugabanya ijwi waba usanzwe uvugiraho kugira ngo udasakuriza abo ubwira. Kugira ngo abantu basobanukirwe ibyo uvuga, ntibisaba kuvuga usakuza cyane. Iyo uvuga witonze ufite n'inyigisho nzima, ntibibuza abagukurikiye kuzumva neza. Si na byiza ko wahanika ijwi cyane. Ikintu cya kane ugomba kwitwararikaho ni imyambarire. Aha rimwe na rimwe hari igihe usanga umuvugabutumwa cyangwa umwigisha azi imbere y'iteraniro yambaye imyenda y'agatangaza idasanzwe, yadodeshejwe mu buryo burangaza abantu, ifite ibikabyo byinshi ku buryo abamubona usanga iminota myinshi ntacyo bumva, ahubwo bayimara bamurangariye banibaza ibyo yambaye ibyo ari byo, bikoze mu buhe budodo, yabiguriye muri he soko. Ibyo ngibyo ugasanga birateza urunturuntu mu bakumva, ndetse ugasanga bahugiye mu kukureba cyane ndetse banakwibazaho. Birakwiye kwambara neza ariko urushya ibintu. Icy'ingenzi cyane, ugomba kwita ku cyo utanga, aricyo ijambo ry'Imana. Ikintu cya gatanu, si byiza mu butumwa wigisha kuzana inkuru za nkuru yaha. Urugero nk'inkuru y'umuntu runaka, inshuti yawe, umuvandimwe, abo mwiganye, ugasanga ibyo mwaganiriye mwiherereye wamuvuga izina cyangwa se utarivuga warininura, ibyo bikomeretsa uwabikubwiye ndetse n'ubyumva akubonamo umuntu utari uwo kwizerwa, uvuga menshi utabitswe ibanga n'ibindi, kabone n'ubwo utamuvuga izina muri izo ngero urimo uratanga, ariko hari igihe umukomeretsa mu buryo bw'ibanga. Si byiza rero gutanga bwa butumwa mwaganiriye n'abantu mwiherereye. Ikintu cya gatandatu, kubahiriza igihe wahawe. Niyo mpamvu ugomba kuba wambaye isaha yawe itari yo kuri telefone yawe, kuko kurebera kuri telefone nabyo birangaza abakureba. Ikindi ni uko isaha yo mu rusengero akenshi burya iba itari ku gihe nyacyo. Gendana n'iyawe wizeye igufashe kubahiriza igihe wahawe. Zirikana ko nubwo waba uri kwigisha neza, iyo utindiye abakumva bararambirwa bikabibagiza imbuto wateye mu mitima yabo. Ijambo bumvishe kare ritangira gupakuruka mu mitima yabo. Icya karindwi, irinde inzenya uvuga witaka. Utaka umugore cyangwa se umugabo wawe n'abana bawe cyangwa imodoka ugendamo, amashuri wize, ibiryo ukunda, ibihugu wagenze n'ibindi nk'ibyo. Niyo ibyo uvuga waba ubitangaho ingero, reka gukabya, kuko bituma abantu batangira kukwibazaho no kugufata nk'ubishongoraho, bakakurambirwa vuba cyangwa se bakakugaya mu mitima yabo, bityo bikabera inkomyi ubutumwa watangaga. Icya munani,
yoborwa n'umwuka mu gikorwa cyo kwakira abashaka kwakira agakiza. Mu gihagurukije abantu kwihana bagatinda, irinde gutangira gukoresha gahato ubakanga n'ibindi bisa n'iterabwoba bacira witeka. Urugero uti wenda wava hano utihanye ugahita ukora impanuka, ukanabeshya wenda uterega natwe nuko twagiye twihana tuza twambaye amakabutura ya poche bombe. Reka umwuka wera kuri umurimo we, kuko umwuka wera niwe wenyine utsinda umuntu akamwemeza iby'ibyaha bye kandi akamuyobora mu gukiranuka. Ikintu cya cyenda, ubaha abantu bakuri imbere. Si byiza kwibwira ko kuba ari wowe uri kuvuga bivuga ko ubwira bose ubaruta cyangwa ubarusha ubwenge ngo bituma ukoresha imvugo wiboneye zose. Hari n'igihe wigisha ikintu hari n'umaze imyaka 50 cyangwa se 30-20 ndetse akiza nakikusha rwose. Uvuga butumwa ukuze, yubaha ababwira bamuri imbere, akabaha agaciro kandi akazirikana ko kuba ari wowe ubari imbere ari ubuntu bw'Imana gusa, bityo akagenzura n'ubwenge mvuga akoresha yigisha imbere yabo. Ikintu cya cumi, uvuga ijambo ry'Imana yakagombye kwirinda nk'umuvugabutumwa muri rusange. Itwaze Bibiliya n'ikayi yanditsemo ibyo wateguye uza kwifashisha. Aha ntibibujijwe ko umwigisha yakoresha ibindi byuma n'ibikoresho mu buryo bw'ikoranabuhanga nka projecteur. Si byiza gutwara udupapuro twinshi kuko hari igihe rimwe na rimwe ushobora gutura cyangwa se tukagurukira imbere y'abakureba hirya no hino, bikaba byateza kurangara kw'abagukurikira. Ni byiza gupanga ingingo ku ngingo uri buvugeho, atari ukuvuga ngo ejo nzigisha ijambo ry'Imana ariko Imana izarima n'impaguka ngiye imbere izahita imba icyo kuvuga. Hoya, ni byiza gutegura ijambo kandi ukarisengera kugira ngo Imana izariherekereshe imbaraga mu mitima y'abazagutega amatwi. Ikintu cya cumi na rimwe, umuvugabutumwa w'ijambo ry'Imana yakwiri irinde gukora ivugabutungamije kwamamara. Bikore nk'umuhamagaro ubundi Imana izakuzamura niba ishyigikira ijambo muri wowe, kandi kwamamara kwawe ntibisobanuye kwamamaza Imana. Hari benshi mu isi ya none usanga bavugana n'ibitangazamakuru runaka, bakajya bavuga zimwe mu mvugo ziremereye ndetse zuzuyemo inzenya zitembagaza abantu. Yamaze kuvugana n'umunyamakuru ngo aze kwamamaza akantu runaka, araza kuba yavuze uko kamamazwa ku mbuga nkoranyambaga za WhatsApp, za Facebook na YouTube, akaba ari nako arimo yamamara. Niko abatekereza, kaba keza cyangwa se kaba kabi, yiteguye kubyakira. Ubwamamare si ikintu, ibyo si byiza, kuko Data wa twese wo mu ijuru areba ibyiherereye mu mitima yacu. Burya kuvuga ijambo ry'Imana ni Imana itangwa n'umwuka wera w'Imana, ariko kandi bivuze kubikora kwiye kubura ubwenge muri byo, kuko bishobora kudatanga umusaruro wari witezwe biturutse ku myitwarire yagize imbere y'abo yigisha. Rimwe na rimwe n'uwigisha ubwe akagawa n'abamuteze amatwi, bityo ubutumwa bwiza yari yateguye bukaba bwaba inkomyi mu matwi ba nyakubwirwa. Muvuga butumwa, ni byiza ko wakirinda ibi bintu 11 cyangwa se birengaho, kugira ngo uvuga butumwa ryawe rikomeze gusigasirwa, haba kugaragara ndetse n'uko wiyumva muri rusange. Mwakoze cyane kubana natwe, kora subscribe ujye umenya amakuru n'ibyegeranyo mu kiganiro Ubwira bwa Bibiliya, kora comment ugire icyo uvuga ku byo tumaze kukugezaho. Ndi Isa Noel Kanijabo, amahoro y'Imana akomeze gusesekara mu mitima yanyu.